Byinshi wakwigira kuri Baltazar ku gitsina gore. Buri mugore wese amafaranga aramushobora, kabone n'ubwo we cyangwa umugabo we yaba atunze aya mirenge. Nk'uko ibyiyumviro by'umugabo ku mugore biba mu kumureba, ni nako ibyiyumviro by'umugore ku mugabo biba kumva. Bityo buri mugore wese aho yava akagera yashukwa, yabeshywa binyuze mu magambo meza. Umugore cyangwa umukobwa nta dini agira, imyemerere ye ihinduka bitewe n'umutereta cyangwa se n'umugabo bahuye. Umugore agira intege nke imbere y'ibibazo by'amafaranga cyangwa imbere y'ubukene bwo mu rugo, ntatinya kuba yaca inyuma umugabo ngo akunde akemure ibyo bibazo atitaye ku ngaruka z'umuryango. Umugore wahuye n'umugabo w'undi biragoye ngo batandukane, hari igihe anamwisangira n'aho atuye umugabo atiriwe amuhamagara. Gushyingirwa cyangwa se gusezerana ntibisobanura ubudahemuka bw'umugore cyangwa ubunyangamugayo bwe. Iyo bahuye n'amafaranga, abagore bahakana indangagaciro zabo bakareba gusa inyungu zabo z'ako kanya. Iyo bashaka kubona ikintu badashyizeho ingufu, bagikora batabanje gutekereza ingaruka kizagira kuri bo cyangwa se ku muryango wabo. Umugore nubwo yaba yubatse, azahora yizeye guhura n'umugabo ukize kurusha umugabo we. Umugore nubwo yaba afite urugo, azahorana indoto zo guhura n'undi mugabo wubatse cyangwa se ufite imodoka zisumbye iz'umugabo we cyangwa se zisumbye izo atunze. Murakoze gukurikirana Rwanda 24. Ibi ni byo ushobora kumenya ku mugore uhereye ku byo Baltazar yakoze muri Guinée Equatoriale. Gusa ibi ntibishatse kuvuga ko ari buri mugore wese, ahubwo ni bamwe na bamwe. Ntabwo nshatse kuvuga ko ari abagore bose bagira izi ngeso, ni abagore bamwe na bamwe usanga bafite ingeso nk'izi ngizi, ariko hari byinshi bahuriraho. Ibyo harimo ibyo navuze haruguru, harimo n'ibindi muzi namwe inshuti za Rwanda 24 mushobora kwishyiramo cyangwa se kwiyongereramo. Niba udukurikiye rero aho uri hose, kanda subscribe, wandike comment, kore share kugira ngo dukomeze tubane namwe mwese aho muri hose n'ibyo muri gukora byose. Turabashimiye rero, mukomeze mugire ibihe byiza. Mwari kumwe nanjye Mombasa. Bye bye.